Bene data b'ibinyoma. Abakorinto ba kabiri igice cya 11 umurongo wa 26. Nari mu ngendo kenshi, mu kaga gatewe n'inzuzi, mu kaga gatewe n'abambuzi, mu kaga gatewe na bene wacu, mu kaga gatewe n'abapagani, mu kaga ko mu midugudu, mu kaga ko mu butayu, mu kaga ko mu nyanja, mu kaga ko muri bene data b'ibinyoma. Mu rugendo tugenda ntabwo abo duhura nabo bose ariko ari abagenzi bajya mu rurembo rwo mu ijuru. Hari bamwe biyoberanya ko ari abagenzi kandi batajya mu gihugu cyo mu ijuru. Hari n'abandi bahoze ari abagenzi ariko bakaba iby'urugendo barabivuyemo. Abo bose iyo tutamenye ko bari mu nzira ducamo baradukerereza, ubundi bakatubera ibisitaza, tutaba maso natwe tukisanga dusubiye inyuma. Ni ngombwa gusobanukirwa ko mu nzira ducamo harimo abo tudafatanije urugendo kugira ngo tugire ubwenge bw'imigendere. Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Abefesi igice cya 5 umurongo wa 15. Mu ntambara Paulo yahuye nazo mu murimo w'Imana harimo izaturukaga mu barwanyaga ubutumwa bwiza, ariko harimo n'izavaga mu bitwa bene se kandi mu by'ukuri atari bo. Abo kenshi baraturemerera bakatugora rimwe na rimwe kurusha n'abo hanze, tutaba maso bakatuyobesha imitekerereze yabo y'isi kuko imyumvire yabo ibidahuye n'iya Kristo. Kuko harimo bamwe baseseye muri mwe rwihishwa bagenewe kera gucirwaho iteka. Ni abantu batubaha Imana, bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke, bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu. Yuda igice cya 1 umurongo wa 4. Bimwe mu biranga aba bantu harimo kutubaha Imana. Nta gitinyiro cy'Imana kiba mu mitima yabo. Kuri bo gukiranirwa si ikibazo gikomeye. Nta gutinya icyaha kuko imitima yabo nta mucyo w'agakiza uburimo. Bene aba babera igisitaza abari gushaka gukizwa kuko batukisha izina rya Yesu mu bo hanze, bigatuma babona ibyo agakiza ari ibinyoma. Ikindi kibaranga ni imyumvire nk'iyabisi. Nta kwizera kuba mu mitima yabo, bityo ibyo bakora byose babikora batitaye ku bushake bw'Imana cyangwa ijambo ryayo. Bashobora kugira inama zisa n'iz'ubwenge ariko atari ubwenge bw'Imana. Ibyo bituma kenshi umwanzi bakoresha mu kurwanya umurimo w'Imana, ndetse benshi batarabimenya bikabagora kubisobanukirwa kuko baba babibeshyaho ko n'abari abagenzi bajya mu ijuru. Icya gatatu kibaranga ni ukudahinduka. Nta ntambwe babasha gutera mu mwuka kuko nta buzima bw'Imana bubarimo. Ahari ubuzima niho haba gukura no guhinduka. Iyo nta buzima buri mu kintu nta mpinduka zibasha kukibamo. Uko niko nabo imyitwarire yabo ihora ari imwe, imigendere yabo ntihinduke. Nta ntambwe batera mu gukiranuka ngo barusheho kunezeza Imana kuko nta mbuto yayo ibiri muri bo. Itorero ry'Imana ryagiye rijyaho umugayo kubw'imyitwarire y'abitirirwa izina rya Yesu, nyamara kenshi atari abantu b'Imana nyakuri. Niba dushaka kuzasoza urugendo rwacu amahoro, ni ngombwa gusobanukirwa n'ibya bene data b'ibinyoma kugira ngo tudasitazwa nabo cyangwa ngo tugushwe nabo mu nzira turimo. Bene data, mugere ikirenge mu cyanjye muhuje imitima, kandi mwite kubakurikiza ingeso zacu izo mudufiteho icyitegererezo. Kuko hariho benshi bagenda ukundi, abo nababwiye kenshi, nanone ndabababwira ndira yuko ari abanzi b'umusaraba wa Kristo. Amaherezo yabo ni ukurimbuka, Imana yabo ninda, biratana ibiteye isoni byabo, bahoza umutima ku by'isi. Naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza ko azava, ari we mwami Yesu Kristo. Abafilipi igice cya 3 umurongo wa 17 kugera kwa 20. Dusenge. Mwami Yesu, bana nanjye mu rugendo, undinde gusitazwa no kugushwa na bene data b'ibinyoma, mu izina ryawe Yesu.